Yes, kambaye ikaze kuri Master TV nk'ibisanzwe. Uyu munsi ni kuba twarebera hamwe uburyo ushobora kuba wafata telefone yawe ukaba wamenya aho uherereye, cyangwa se niba ushaka, niba hari aho ushaka no kujya, ukaba wamenya aho ugiye bitiriwe bikugora. Reka manze nguhe ikaze kuri Master TV nk'ibisanzwe. Nta telefone itagira application bita map. Telefone iyo ari yo yose, cyangwa se ubwoko bwa telefone iyo ari yo yose, nta telefone ijya ibura application bita map. Ndabizi neza. Icyo uzakoreza muri telefone yawe, uzakishe iyi application bita map. Numara kuyishakisha iyi application bita map, numara kuyikandaho gutya, icyo uzakora, uzahita ubona ahantu hejuru hari aka kamenyetso kameze nka mpande enye ariko kameze nk'agacuramye cyangwa se gahengetse. Numara kukabona hano, dore ni aka ngaka, ni aka. Kugira ngo bikorohere, aka kamenyetso, icyo uzakora uzagakandaho. Numara kugakandaho, ubwo tugiye kugira ngo nkwereke ahantu ushobora kuba uherereye nonaha, ndetse niba ufite naho ushaka kujya, nkwereke ko wahajya utiriwe ugenda ubaza mu nzira. Aha hano, numara kubona iki kintu leta, numara gukanda kuri iki kamenyetso, tubona ahantu handitse satellite. Satellite numara kuhabona, uzahita uza uhakandeho. Numara kuhakandaho gutya, icyo uzakora, numara kuhakandaho gutya, icyo uzakora hano, uzahita usubira inyuma gato. Wakanda no kuri satellite, uzahita usubira inyuma. Numara gusubira inyuma, tayari hano ugiye kuza hano hejuru usearchingeho aho ushaka kujya. Wenda ni urugero, ushaka kujya wenda Kigali Musanze, tuvuge gutyo, Kigali Musanze gutya, Kigali to Musanze. Ubwo tugiye gushaka inzira cyangwa se umuhanda uva Kigali werekeza Musanze. Tugiye gushaka Kigali to Musanze, uhite usearchinga. Numara gusearchinga gutya, icyo uzakora hano, bazahita bakwereka Kigali to Musanze. Tayari bazahita bakwereka ngo Kigali to Musanze. Icyo uzakora hano, tugiye kuzoominga turebe se Kigali ni hano koko. Nitumara kuzoominga neza cyane, ubwo tayari hano ni Kigali. Icyo bakoze hano, bahise bava muri rond-point hagati muri Kigali bita muri car free zone, barangije berekeza Musanze. Dore umurongo w'ubururu ni uwo kwerekeza Musanze, dore n'uyu nguyu. Uzava Musanze werekeze, uzava Kigali werekeza Musanze, dore ahantu uzaca. Bahita batangira kuhakwereka imihanda, the house of Mandi bazayikwereka iyo uzacamo. Ukomeze umuhanda w'ubururu, ukomeze aho bita Nyabikoni, ukomeze uzamuke, ukomeze aho bita za, ukomeze Kigali view from Shyorongi. Iyo hantu tugeze ni muri Shyorongi. Ukomeze gutya, ubwo urabona ko tayari imihanda y'ahantu unyura uri kuyibona, cyangwa se uri kuwubona bitewe n'aho ushaka. Niba ushaka kugira ngo ikarita uhite uyishyira mu majyaruguru yayo, icyo uzakora, uzahita uza ukwane kuri aka kamenyetso kari hano, uhita uza ugakandaho. Numara ugakandaho, tayari ikarita izaba ihagaze neza bitewe na telefone yawe aho iri. Uzamuka, ubwo urabona umuhanda uzahita uwubona neza cyane. Niba ushaka kumenya wowe aho uherereye, uzahita uza ukande hano aha ngaha, uzahita uza ugakanda, uhite uhakanda kugira ngo umenye wowe aho uherereye. Kandi kugira ngo tanone hano, uhite uza uhakande. Numara kuhakanda hano, uhita uzahita bakwereka ngo aho uherereye wowe, agace uherereyemo ni aka. Yes, niba utarakanda subscribe, ubwo nizere ko wayikanze. Niba unateganya kuyikanda, uyikande vuba, usige comment ndetse usige na subscribe. Ndabashimiye, aya matsiko y'umusaza. Muze gukora muri tips zitandukanye zigiye.